Unguka Bank Limited. Unguka Bank Limited nkuko yora kwisonga mu iterambere agashyigo ufitiye kuri ubu nuko ikuzaniye service ya Western Union ku mashami yayo yose nkuko ari 18 mu Rwanda ukaba ushobora kohereza ndetse ukanakira amafaranga ava cyangwa ajya ku isi hose. Sibyo gusa. Muri Unguka Bank Limited ushobora gufungura konti mu madevize ukaba wanahakorera ibijyanye no kuvunjisha. Ibi byose nibyo bituma mvuga nti Unguka Bank ubaye kirangirire mu ikoranabuhanga. Akarusho kandi imiryango ya Unguka Bank Limited amashami yayo mu Rwanda uzasanga funguye n'abakozi biteguye kukwakirana ubushake guhera isamwe za mu gitondo kugira saa 3 z'ijoro ibyo utasanga handi. Kuwa gatandatu ho rero Unguka Bank yubaha ko ushobora gukenera kubitsa no kubikuza, ni nayo mpamvu amashami ya Kigali, Muhanga, Musanze na Rubavu bazakwakira guhera saa 2 za mu gitondo kugera saa 2 z'ijoro. Naho ku cyumweru amashami ya Unguka ukayasanga yose yiteguye kukwakira guhera saa 2 za mu gitondo kugera saa 12 z'umugoroba. Mu rwego kandi rwo kukuyegereza uri hagati mu mujyi wa Kigali, Unguka Bank igufitiye ishami rishya mu isoko rya Nyarugenge ahamenyerewe nka Kigali City Market. Niba kandi wari usanzwe ukoresha ishami rya Unguka hano i Remera ahamenyerewe nko kwa Rwama, urasanga iri shami rya Unguka aho rikorera mu nzu iteganye na station ya essence ku Giporoso, ndetse ukaba wanifashisha ishami rya Unguka Bank riri ku Kimironko mu ikorosi ugana ku isoko rya Kimironko.